So nanjye niko nasanze Dorcas ateye agira emotion zigaragazwa wenda namarira hari niko nabyita sinkunda kubivugaho cyane ntabwo nkunda kubivugaho cyane ariko navuye I Kigali kuri iyo myaka ntandukanye n'ababyeyi navuga ko bari bambyaye by'umubika mva I Kigali ngi Musanze kuko of course papa na mama ntabwo bari bakijejwe ntandukanye nabo rero umubyeyi wanjye nasanze mama yarakijejwe guhera adufata kuri iyo myaka itanu abantu baramuciye intege baramuseka bambwira ati ababana ntabwo uzaba kuko ntabwo ari ikintu njya amenyera njyewe nkanjye urya ntabwo ari ikintu njya amenyera nta nubwo njya mba umugabo wanjye nyine twakundanye ari serious cyane ashaka ubukwe pe cyane ariko rero njyewe inkuru nziza TV kongeye kubasuhuza abakunzi b'inkuru nziza TV amahoro y'Imana akomeze kubana namwe n'umukozi w'Imana n'umugisha kumwakira kuri shene yacu ikomeye cyane turabasuhuje abadukurikiye namwe mu mwakire yego ni Dorcas niba utarakora subscribe ndagusaba kugira ngo uze kuyikora hari akantu ku mwana wabuze ate ku mwakoze subscribe uko ubu koko bitwaye iki bitwaye iki wayikoze ntacyo bitwaye niba warayikoze wirinde kongera gukandaho hari igihe wumva duhora tukubwira ngo ukore subscribe warayikoze ahubwo iyo ukanzeho bwa kabiri ubu bibanyemo nyabona kanda rimwe ntiwongere ukandi no kukazogera kugira ngo ibyo tugenda tubahereza ujye ugenda ubibona uko bwije uko bukeye dukore urwo rugendo ni inkuru nziza ni ubutumwa bwiza ndatekereza ko abantu badukunda abantu badukurikira n'abantu bakunda ijambo ry'Imana bakunda Yesu Kristo mu buryo butavangiye rero unyuzwe nabyo ukaza kuryoherwa n'ikiganiro tuza gukorana na Dorcas uze gukora subscribe kuko nzi ko hano hantu hari Imana ibintu biraryoha cyane kora subscribe kugira ngo ugikomeze ubane natwe kandi ukirebe ukigeze ku musozo Dorcas nta muntu waruzi ibi bintu ubaka kanya nakugendereye kugira ngo tuganire wari ubizi ntabwo wari ubizi ariko Imana yari ibizi ko ari cyo gihe cyo ku guhembuka tugahembura n'abandi. Yego. Tutarajya mu bintu byinshi, reka dutangize isengesho kugira ngo ibyo tugiye kuvugira ahantu Imana ize kubana natwe kandi bizagira abo bihindura bakomeze gufashwa nabyo. Ntabwo tugiye kugira undi muntu twamamaza, ntabwo twe tugiye kwamamara ahubwo Imana nigiye gushirwa hejuru kubwa imirimo yayo yakoze mu buzima bwacu ndetse no mu bandi hari ushobora kuba ari abari anyuramo mu bintu wenda turavuganiraho hari uzahindurwa nabyo akaba yahindukira akaza kumva ku buryohe bwa Yesu Kristo waturyoheye kugeza amaginga kuba twariyeguriye kumukorera reka tusengere Mana yacu nziza yo kubaho turagushimiye muri aya masaha dushyize hejuru izina ryawe tugushimiye kuko uri mwiza ubereye mwiza ubuzima bwacu ubereye mwiza imibereho yacu turaguhimbaje mwami nushyirwe hejuru uwo kubahwa n'abo waremye uwo kubahwa n'ibyo waremye byose bigusingize bivuge kwera kwawe mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kubw'imbabazi zawe zitagira akagero zabanye natwe ukaba wemeye ko dushyika none turi bazima twebwe n'abacu bose n'ubushimirwe mwami w'abami
dufashe uyu mwanya rero turi hano aha turi tuyise imbere yawe kuko rwose niko biri kuko aho turi tudashidikanya neza ko nawe ubuhari izina ryawe rero rihabwa icyubahiro mu byo tugiye kuvuga izina ryawe rishyirwa ejo mu byo tugiye kuvuga ntabari Dorcas ntabari Diodoni ntabari wo bari kumwe kumufasha mwami abari wowe wenyine uganza nyemerera icyubahiro cyawe abari cyo gishyirwa hejuru muri aka kanya mu magambo yacu abari wowe uganza mwami mu bikorwa byacu abari wowe uganza kuko twakwiyeguriye tukemera gukoreshwa nawe mu izina rya Yesu Kristo ukatubera umwami n'umukiza muri byose ukatubera n'umubyeyi nubishimirwe ushimwe ku bwa Yesu Kristo ushimwe ku bw'amaraso yamennye ushimwe ku bw'umusaraba ushimwe kuko wamutanze nushyirwe hejuru uhabwe icyubahiro ngaho uganza kandi wime ingoma yawe yogere hose ijambo ryawe rikwire hose ntabari twebwa bwa ari ugaragara tubisabye Imana mu izina rya Yesu amen yego bakunzi b'inkuru nziza TV Dorcas ko bajye bambwira ngo turasa turasa ariko ari ano yibaza tsikutigaragaza se ubwo turabibwirwa n'iki turafata agafoto muzajye kukareba ariko muzajye kuri Instagram yanjye mufrowinge ubundi mutubwire kuko barambwira ngo Clever turasa Dorcas ngo turasa sindamenya ngo uwo dusa ninde namwe mwe ndi mbera byombi ushaka ku guciza impaka ajye kuri Instagram yanjye ni reali_diedone cyangwa rio_diedone muzajye kubireba rwose muducire impaka nshaka gusobanukirwa aho hantu aho magazi yego nishimiye kukwakira Dorcas nishimiye kubana nawe nishimwe rikomeye sinza ikiganiro ndagihera sibyo ariko hamwe n'Imana nzi ko turakora ibintu rwose byiza cyane amen ubuse ubu turirimbe tuvugira rero nakuririmba ako wasuje abantu narebye ikiganiro twakoranye n'umutware abantu b'abanyakenya barabakunda buriya n'abantu barambwiye ati rwose uzatubabarire uzanaganize Dorcas Dorcas rero twamuzanye suza abantu bo muri Kenya ndabasuhuje cyane cyane ya natwe turabakunda barabizi turi inshuti yego ririmba karirimbo kamwe uzi ko muzanye ukunda narakwiboneye nzi kwiyikunda ndayikunda ariko urabizi ko nayiririmba wayiturira nzaririmba turi kumwe na dadi yego nta kibazo ntabwo ushobora kuba wenda byaba bigutunguye ariko ndakwibikiye ntacyo mpere no kuri icyo kibazo twari tuvuze abantu benshi bakunda kwibaza ese kubera iki Dorcas akunda kugira emotion cyane ni kubera iki even sinzi niba bikubwira ariko benshi numvaga babivuga ariko bakaba bibaza no kubera iki niye mpamvu so nanjye niko nasanze Dorcas ateye agira emotion zigaragazwa wenda n'amarira hari niko nabyita iyo nkozwe ku mutima nshobora kukureactinga ndira akenshi niko bikunda kumbaho ndireactinga ndira ariko nabyisanzemo cyane cyane iyo mfashe umwanya wo kubana n'Imana no gusenga iyo ndi mu bihe byiza inshuro nyinshi ngire nisanga nyibwira mu marira yego ndira niko nisanze ariko bibaho sinye ngenyine hari n'abandi bantu benshi nzi bagira ama emotion bakayagaragariza mu marangamutima barira hari abaseka hari abaceceka hari abarira nge rero ndarira ubwo iyo ari umuntu urira ruko ababaye agira emotion kuko ababaye hari n'ugira emotion kuko yishimye
hari nuba agira muri ubwo buryo bwombi bwose wowe ni iki kiganza muri ibyo ngibyo byombi ngiye ikintu kiganza nuko akenshi ndarira pe akenshi iyo yaba mbabaye yaba nishimye bipfa kuba byankozeho yego inshuro nyinshi ndarira ariko biranumvikana ko niba ushobora kwishimukarira urumva mukababaro ubwo waseka ntabwo waseka ni ibintu bijyanye sinzi uko cyumva wowe mbona bikunda kuba ikibazo kumva ngo umugabo yarize ese ni ikibazo kuba yarize ubyumva ute umugabo ugira emotion ngo ntabwo bibaho ntabwo nzi impamvu ariko babifata ariko mbona nyine ariko babifata gusa ngiye kuri njyewe ntabwo ari ikibazo kuko nkuko nshobora kugira amarangamutima ateye atyo n'undashobora kuyagira ateye atyo usibye ko banabaho nka papa wanjye niko ameze papa mbyara akunda kurira yakundaga kurira ariko abantu bakwiye no kubyumva buriya nanjye hari ukuntu nanjye iyo ngize iyo numva amashimwe anyuzuye cyangwa iyo nishimye cyane iyo nishimye cyane nanjye hari ukuntu ngeragezamo kugira utuntu tw'utuyimosiyo ariko ntabwo ari cyane ariko abantu bakwiye kubyumva kubera ko navuga ko mu buryo bwa psychology cyangwa abantu bijyanye n'amarangamutima bavuga ko abantu bakunda kugaragaza amarangamutima muri ubwo buryo abari abanyabuntu urumva abari abantu b'abanyamahoro nyine nta mutima mubi nta mutima mubi kubera ko abagira amarangamutima abantu bakwiye kubyumva nta mpamvu hari abantu bashobora kwibaza dokasi abona tubona ahembura imitima yacu impande n'impande we n'umugabo we bakora umurimo umwe ariko bakibaza se dokasi ni muntu ki ni muntu ki muri make dokasi ni muntu ki mbere na mbere dokasi ni umwana w'Imana abiheshejwe no kwizera ndi umumama mfite umugabo nyine mfite n'abana babiri b'Imana ibaye impaye mu gihe ntegereje n'abandi hanyuma nakuriye mu muryango wa gikristo ibindi wambaza nta kibazo wavukiye hehe njyewe navukiye hano muri uyu mujyi wa Kigali ariko ntabwo nahakuriye narerewe Musanze ni naho niti iwacu nubwo ntahavukiye ariko ahantu buriya bakubonye uri umwana ukatangirira kwiga ukaharangiriza ukarinda ushaka ariho iwanyu niho nyine iwanyu niho abari iwanyu singe rero nihe nubwo atariho kavukire y'umuryango ariko njyewe niho niti iwacu kuko ariho nakuriye yego ubwo wavukiye inaha i Kigali ujya kuba i Musanze i Kigali wavuye nka ryari cyangwa wagiye nk'i Musanze ryari byaza kungora kwibuka imyaka kuko nari umwana navuye i Kigali hagati y'imyaka itanu n'itandatu kuko ni itanu birumvikana iwanyu ni i Musanze mu majyaruguru kandi ni nako umuntu ashobora guhita yibaza ngo ubuse urumva warahavukiye ujya kuba i Musanze nubwo atariho mu rugo ashobora kwibaza ngo niyo mpamvu yatumye ujya kuba i Musanze kandi uvuka i Kigali ni ubuzima kuko hari igihe iyo ufite iyo myaka ntabwo uba uhitamo uko ugomba kubaho imana iguhitiramo rero imana yashimye ko icyiza ari uko nakwimuka nkajya i Musanze kuko niho yari impishiye umugisha imana rero injyana yo kuri iyo myaka ntabwo navuga ngo nashatse ngo kuva ngo i Kigali ngo ngende ngo njye i Musanze ngo gutya na gutya waya ntabwo nari mbihisemo n'imana yari ibimpitiyemo injyana yo ya kuri iyo myaka imana yari yabikubwiye cyangwa nyuma nibwo waje gusobanukirwa ko byari mu mugambi w'imana ntabwo imana yari yabimbwiye
nasobanukiye ko ari umugambi w'Imana n'uyu munsi ndenge mbihamya ko ari umugambi w'Imana kuko buriya Imana ikumenya utarabaho yego utaraba n'urusoro mu nda y'umubyeyi wawe niko ijambo ry'Imana rivuga Imana y'ibikuzi rero njyewe ntago nari mbizi ntiyarabimbwiye ntekereza ko no mu bo nuwanjyanye ntiyarabizi ko ariko bigomba kugenda n'uwo yankire nawe ntiyarabizi ko ariko byagomba kugenda ariko Imana yo niko yari yarabiteguye yego turagira ngo tunabiganireho cyane kubera ko Dorka uri ubyemere cyangwa ubyanjye uri public figure sibyo hari abantu bakubona ari abana b'abakobwa bakubonamo nk'icyitegererezo even niyo atabari n'abakobwa n'abamama bagenzi bawe ushaka kubona akenshi genda ubibona na bagenda bahinduka kubera uko bakubona cyangwa kugira ngo umuntu we kuko akubona abe yahinduka nuko bagukunda kandi yanashimye nukomeze arushobora kwibaza se wagiye imusanze ababyeyi bahari ese warugiye muri famiye cyangwa muri ubwo buryo sinkunda kubivugaho cyane ntabwo nkunda kubivugaho cyane ariko kubera ko impamvu nabikubwiye biragoye sibyo icyo dushaka kuvuga ni ukugaragaza Imana mu buzima bwacu sibyo nkuko wabivuze wavuze ngo Imana yakoze ibikomeye mu buzima bwanjye pe urumva cyane kandi ntawe utanabibona sibyo ntawe utabibona kandi nyashima Imana even nanjye ubwanjye nshima Imana ku bwanjye nkashima Imana ku bwawe urumva ko ntekereza ko uwakubona muri icyo gihe akakubona n'ubu ngubu yashima Imana iyo mirimo rero Imana yakoze ntabwo ayo mateka agomba kwibagirana urumva ko ntekereza ko abana bashobora kuzavuga ati wow twagize mama urumva umeze gutya nkuko papi mutware wawe agerageza kubivuga kubera ko ziko hari abantu urumva nyine nakira ubutumwa pe ababashije guhinduka kubera ubuhamya bwe urumva rero ntiwumve ko urumva uri public figure urumva urazwi kandi uri icyitegererezo cy'abantu impamvu witwara neza kugira ngo hari abo utagira bohoka rwose oya nta kibazo I'm free gusa buriya nawe muganiriye papi yakubwira urugendo rwo gutangira kubivuga uko rwari rumeze I know yeah nubwa mbere umuntu aba agiye kubivuga kandi haba hari impamvu yatumye atagenda abivuga kenshi cyangwa se atisanga yagiye abivuga kenshi haba hari impamvu so rero iyo wenda ugitangira kumva wabohokera kuvuga ati ngiye nyine ndi runaka bimeze gutya na gutya na gutya bigufata urugendo cyane nkanjye bigenda bintwara imbaraga byose ntabwo wabivuga ngo birangize nta nubwo ari n'ibintu bigoye n'ubuzima busanzwe n'abandi bantu bose bagiye bacamo yego kuko navuye I Kigali kuri iyo myaka ntandukanye n'ababyeyi navuga ko bari bambyaye by'umubiri yego so Imana rero kwa kuntu igira neza yari giye kumpa abandi babyeyi yego abandi babyeyi bazakora akazi ko kumbyara by'umubiri no kumbyara by'umwuka nuko nguko rero nagiye Musanze ababyeyi baba bakiriho bari bagihari n'ubu ngubu papa niho hari umbyara mu nda yego mama yari ariko mfite mama njyewe niba hari ikintu ntigeze ngira mu buzima ni ukwiyumva nk'umuntu udafite mama habe na gato kuko urumva ku myaka itanu nibwo natandukanye n'uwambyaye biologically yego uwandeze rero niwe ukindera kugezana n'uyu munsi nubwo nashatse arandera pe arandera kuko iyo nyizaga complication runaka niwe mbaza iyo bigenze gutite niwe mbaza nyine niwe mama ni ukuvuga ngo guhera ku myaka itanu niwe ndera kugeza n'uyu munsi bivuze ngo rero njyewe
ntabwo ndi wa muntu uvuga ngo ntabwo mfite mama njye mfite mama ni nawe muntu mfite mufite no kurusha papa yego ntabwo tujya kwinjira cyane ngo cyatumye uva mu rugo kwa kwizo ni ishu za famiye kandi sina ngombwa n'ubwari nabyo tuje kuvuga cyane tugomba kuvuga binyuze ku buzima bwacu tutagiye kuzanamo abandi kugira ngo bitagirireka umwami yamamare kurusha ibindi byose n'imirimo yagiye akora mu buzima bwacu twe tubivugiye kandi tubihamye ko impamvu nayo mbikubajije hari nk'umuntu uri guca muri ubwo buzima urumva ariko akaba adafite ibyiringiro by'uko azabona izuba azabona urumuri ariko kubona akabona ati kumbe Dorcas mbona mfashwa n'indirimbo baririmba uri muri ubu buzima uzwi n'abantu bameze gutya nayo yanyuze muri ibi ngibi akabasha gufashwa nabyo muri ubwo buryo niyo mpamvu nayo mbikubajije uvuye I Kigali kuri iyo myaka ugiye I Musanze uwo uvuga ko ari n'umubyeyi ukunda cyane niyo wakuvanye mu rugo cyangwa n'umufamiliye papa niwe wanjyanye papa mbyara niwe wanjyanye kuko nabanaga na mama ariko papa na mama batabana njye mpana na mama papa rero aza kudukura kwa mama hanyuma atujyana I Musanze papa ubwo maybe ko uruma nk'aba papa kurera biratu ntabwo yari kubishobora biratunanira cyane ni impamvu inumvikana cyane kujyana kuri uwo witwa mama wawe arakurera urumva ku myaka buriya urona wenda wo kuba baye umubyeyi ubu uri umubyeyi ubasha kumva ukuntu urabona nka abana bahantu bageze kuba guidinga kuba bagira urona ko ari byo birenze urumva nko kuri iyo myaka yagufashe akaku guidinga tukaba tukubona uyu nguyu tubona umubyeyi wo gushimirwa cyane yarakwakiye icyavuye nyine mu burere yaguhaye n'ubu bakubonana nyine yego ushobora kwibaza se wa icyo gihe warukiri mutoya wa ushobora kwibaza se Dorcas tubona duhembura imitima niki gihe yavuga ko yakirijwe yakiriye agakiza kuri iyo myaka mva I Kigali njye I Musanze kuko of course papa na mama ntabwo bari bakijejwe ntandukanye nabo rero umubyeyi wanjye nasanze mama yarakijijwe guhera ubwo rero nkigera mu biganza bye yahise anjyana muri Sunday school atangira no kutwigisha kumenya Imana atangira kutwigisha agakiza atangira kutubwira nyine ibyo bintu byose ababyeyi batatubwiye atujyana mu rusengero guhera ubwo yego mperutse kuganira n'umuntu arambwira ngo nk'umuntu iyo abashije kuvukira mu muryango agakurira mu muryango ukijijwe ukamutoza inzira yo gusenga arambwira ati ariko uko agenda akura niko agenda asobanukirwa ko ari ibintu byinshi yagendaga nabyo mu Kigali nibyo cyane nibyo kabisa niko bigenda kuko iyo uri umwana urumva ku myaka itanu iyo wigisha umwana hari igihe nyine ababyumva ukundi gutandukanye n'ukuri nyine agaflowing ibyumwereka agakurikira inzira umwigisha akaba ari yakurikira ariko atazi mu by'ukuri icyo aho ushaka kumugeza ni hehe icyo ushaka ni iki rero iyo umwana amaze gukura nibwo amenya ngo ni iki ngewe ndi bukurikire icyo cyaje usanga umwana yahise agira gutya undi akagira gutya ndagakomeza rero iyo umwana amaze gukura amenya icyo ashaka icyo ari cyo n'icyo agomba gukurikira icyo ari cyo nkanjye na urumva natangiriye muri Sunday school ni ga Sunday school nk'abandi bana gusa urumva nyine yasengeraga muri ADPR imidini ryacu rya ADPR njyewe rero guhera ndi umwana kuri iyo myaka nakururwaga n'umuziki n'ibintu byo kuririmba noneho tukaba dutuye ahantu dutuye hafi n'urusengero dutuye ku rusengero noneho kuri iyo eglise bagakunda gucuranga no kuririmba cyane kabisa
rero ngiye kuko byarankururaga pe byarankururaga ntangira njya gusenga kuri ya grise njya gusenga kuri ya grise nza no kuba mu mambure wayo ariko ntarabatizwa ntaramenya kuko niki ngiyewe nshaka urumva nari ntangiye kugenda musha umurongo wa mama kuko mama wanje ni umurokore wa wundi bo muri ADPR kandi urabazi uburyo tuba ababyeyi bacu bakunda ngo barere umwana wabo uko nyine mu ndangagaciro za Gikristo n'idini ryacu ibyo ridusaba so rero ngiye urumva nari ntangiye kujya mu yindi church ariko najyagayo kubera muziki kubera kubumva bari kuririmba nkumva ni ibintu nyine nshaka pe kuko urumva twajyaga gusenga kuri ADPR tukajya muri Sunday school mu nyigisho z'abana nyine nkabona ntago nta ntibitandukanye niyo twagiye ku ishuri n'ubundi tuba turi kumwe n'abana n'abarimu usibye ko ibyo batwigisha atari bimwe ariko byose ni byo hose ni ishuri nkumva nyine ndashaka kujya ahantu hari abantu bakuru baririmba muri korali z'abantu bakuru nkumva njyewe niho nshaka so iyo cheshe rero irankurura ntangira kujyayo ndi umwana gake kundi umwana agenda akajya mu idirishya uko ntago najyaga nsiba bararepetaga iminsi yose barepetaga nabaga ndi mu idirishya ndi umwana biza kurangira gake mva mu idirishya njya ku muryango mva ku muryango ninjira muri eglise ntangira kujyamo barananyakira neza bankira no muri korali ndavuga nti ntago hano hano nzahava ntago nzahava ndahaguma kabisa ndahaguma mama ariko ntabyishimira akajya mbwira ati ngwino kuri church nyuma yabanje kubyemera aravuga ati okay niba Sunday school nta kibazo ugenda ariko ntangiye gukura ndangije primary arambwira ati bino ntago bikunda ugomba kugira gute ugomba kuza oya ahantu baririmba basutse imisatsi ntago bikunda ntago byamufasha ntago bimfasha rero ugomba kuhana ariho ngomba kuguma uko bankize muri korali ndirimba rwose ku murongo w'imbere nkavuga ni ubu ninjya muri ADPR bizagenda gute ntago bizakunda kongera muri korali ninajyamo nzajya inyuma nkumva nyine sindi kubikunda nguma muri iyo church ariko maze gukura ngeze igihe cyo kubatizwa nibwo umuntu abamaze kumenya ubwenge ugenda usobanukirwa Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe w'ubugingo bwawe atari uwo wenda wumvanye ababyeyi atari uwo wumvise muri Sunday school atari uwo wumvise kuri church bavuga uwawe akakwisangira njyewe rero yaranyisangiye muri iyo myaka mikeya nko muri 2013 nibwo yansanze ankiza ijisho uwo munsi nibwo nasobanukiwe Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ndamukurikira ndamwemera njya kwiyandikisha ku rusengero kuri eglise kwa mama ndabatizwa mpita njya muri korali nkomeza ubusema gutyo uvuze kuri ibyo bintu kugira ngo ntaza kukibagirwa of course ba benshi bakuzi uririmba muri korali Goshen ubwo niyo washyikiyemo abagiye bambwira ati rwose mba mbona uri inshuti ye cyane uzamudusuhurize nk'abantu bambwiye ngo wigeze kuba mere nko ku ishuri mwe byo ku ishuri ku ishuri mu ngeze muri superieri nigaga muri apikire muri gisederengeri apikire imusanze ubwo nyine ntamukije ubutumwa bwanyu ubwo abana banjye ndabasuhuje imana ibahe umugisha twaburanye kubera ibihe ariko njya mbazirikana tuzabonane twongere duhure ese nka buriya buzima bwo ku ishuri bwo kumva uri umumehere wumvaga bumeze gute kumva uri ku ishuri buba bumeze gute no kubuhuza nuko ubu uri umubyeyi wenda wabigezemo mu nshingano by'umwihariko ko nka biriya wenda aba ari nka teatre ari nka teatre gusa hari igihe teatre ziba ziri riyo urumva of course kubera ko wabanje kugira hari utuntu duke uba ufite wose yo twagufashije aho wabereye umubyeyi yego bihurira he urumva ku ishuri nyine koko biba ari teatre kuko hari nk'igihe umwana aza kurusha nk'imyaka ukumva ari kukwita mama
kuko twebwe urumva aho nigaga promotion yacu ibyo iby'amamere twarabihasanze yego twarabihasanze ariko kwa kundi nyine umwana avuga ati reka nisange muri societe mbane n'abandi bana ukajya nko muri yo club ukumva ko twebwe yari aje ariko usibye ko urumva aje twebwe twasanze yari tandukanye na aje yabanje ya kera kwa aje yabanje ya kera yari yabana bashitse ku icumi barokotse genocide twebwe rero twavutse nyuma ya genocide urumva twari batoya ni ibintu byinshi bijyanye na aje ntagara ibyo twagenderaga twebwe twari nka club tuvuga tutireka twihuze nk'abanyeshuri tugira ubumwe twari ntago twagenderaga ngo barokotse genocide kuko twese twari tutaravuka twagenderaga ku abana bose nyine bo mu kigo bumvaga bashaka ku joining iyo club babaga bemerewe ku joining tugahura ukagira family barizwamo ukagira wowe wita nka mere afite nk'inshingano ukagenda ukamuganiriza kwa kundi nyina abana baba bameze ku ishuri so rero hari ahantu biba bijyanye ko nkanjye nyine nk'uko bivuze nari mere nyari mfite abana ndeberera iyo ni mere ufite inshingano zo kureberera abana ukaba utagenda ngo umubwire ngo byagenze gutya ngo mfite ikibazo ngo umuririre oya ahubwo agomba we kuza akakuririra ukamuhoza akamubwira ati sorry cyangwa se akakubwira ngo nishimye mukishimana ukamufasha icyo ufite hafi ukamufasha so ni kimwe rero ntabwo ari kimwe completely kuko uwo wabyaye of course bumwikoreye ku mutwe ariko ni kimwe nuko nyine nanone uwo wabyaye ashobora kuzakubwira mami bimeze gutya ukamufasha nyine nk'umubyeyi ubwo buzima kububamo icyabugushoboje ni iki ubuzima bw'ishuri ubuzima muri rusange urumva ntabwo dukuzwa n'imyaka dufite ahubwo ubuzima twanyuzemo nibwo budukuza tukaba bo turi bo ubu ngubu urumva njyewe ahantu bitandukaniye njya mvuga ngo iyo nza kubana n'uwambyaye by'umubiri ntabwo nari kuba ndi uwo ndi ubu ngubu kandi uwo ndi ubu ngubu niwe nishimira rero Imana ikora ibintu mu mugambi wayo ibizi yari izi ko uriya ari wumbyaye ariko izankundi mubyeyi wo kundira kandi agakora ijana ku ijana nk'uwambyaye njyewe rero nta kintu ntagomba numva mvuga ngo njyewe ngo nabayeho ngo ubuzima ngo nk'ubwo abana badafite batarerwa n'ababyeyi njyewe umubyeyi wanjye yandeze igihumbi ku ijana nk'uwambyaye mu maraso ye narabyaye mfite abana hari uburyo mbona ko nderamo abana banjye ariko njye mbona ntashobora kubarera neza nk'uko njyewe narezwe urumva ko ahantu bitandukaniye njye rero mba numva nta kantu na gato ka esheke kajemo mvuge ngo buriya buzima ngo iyo nze kuba mfite ngo iyo nze kuba ngo narabanye n'umubyeyi wambyaye ngo ntabwo ngo mba narabunyuzemo ahubwo njye njya nsanga iyo nze kubana n'uwambyaye mba narabaye muri bubi bitewe n'amateka ariko Imana yo ntabwo yigeze yishimira ko mbaho mu buzima bubi yemera kumpa umubyeyi kugira ngo mbeho mu buzima nzahora nishimira so twagize ibibazo nk'abandi bantu basanzwe nk'iby'umwana ufite se na nyina ashobora kugira bisanzwe nubwo wenda yesi twari dukennye ariko hari n'abana bafite ababyeyi bakena sibyo kandi twari dukennye tumufite atari uko wenda yabitwimye sibyo ahubwo yarwanaga n'ubuzima bwacu kugira ngo tubone ibyo dukeneye byose ntabwo yarwanishije umubiri nambeshye we yarwanishije gusenga no kubana n'imana no kudushyira mu biganza by'imana icyo dufite tukagishimira imana icyo tudafite nacyo tugashima imana ko itashimye ko tukibona kandi ko iduhishiye ikindi cyiza kurusha icyo tutabonye ubwo buzima twebwe twabayemo nkubeshye ko twari dufite iby'umuntu yakwifuza byose naba nkubeshye ntabyo twari dufite pe ntabyo twari dufite bwari ubuzima buciriritse cyane bwo kubura utuntu twinshi umwana akenera mu buzima ariko twari dufite
ibyishimo bingana no kuba tubifite ijana ku ijana. Ubu ngubu ubwo tumaze gukurana, ubwo tuvuga tuti siko tukiri abana, tutagira gutwenda two kwambara, ariko icyo gihe tukiri abana twambara na kenda kamwe, umwe ava ku ishuri agasanga wamutegereje ngo guhe ikaramu nawe ubone kujya ku ishuri, cyangwa se aguhe uniforme wambare nawe ujye ku ishuri. Ubwo buzima tuburimo twabonaga biri normali bisanzwe, nta n'ikibazo twebwe tubifitemo. Ukumva ko gutaha ahantu hasa nabi rwose wabonaga turi proud nta kibazo, ukumva nta kintu na kimwe kigushitura. Ubu nibwo tubitekereza tukavuga ati uzi yuko bareba nk'ahantu bukavuge tuzi ko nabaye mu nzu yamanyutse irimo igisate mo hagati, imvura ikagwa, nta mutingito wabaye ugasanga inzu yari isatuye. Ukabona ati iriya nzu nayibayemo kandi umeze neza pe, wasohoka mu nzu ubona kuvuga ati uriya mwana arabyibushye, uriya mwana asa neza, ukajya uvuga ati ubuzima nubwo njye mbayeho neza, ukaba udashobora kwibuka ko rwose uri butahe mu nzu. Ntabwo yari inzu ikorobwa, of course urabyumva, yari kumenamo amazi kugira ngo udusimba tutabarya cyangwa se akazamo agakungugu, kugira imbaraga zitaje. Ukabyishimira, twebwe twumvaga twishimye pe, ntabwo twigeze tugira imitima ihangayitse. Kubera iki? Kubera mama. Mama ntabwo kubana nawe ntabwo byari butuma ugira umutima uhangayitse. Yadutozaga gusenga no gushimira Imana ibyo dufite, kandi tugahora twizeye ko hari ibindi byiza abantu bazabona, ariko nibyo dufite si bibi. Niko twebwe twasengaga Imana, ariko nyine ubu ngubu nibwo tubyibuka tuvuga tuzi ko Imana yabanye natwe. Kuba muri buriya buzima uri umukobwa, uri umwana, hari igihe biba bigoye. Ukava ku ishuri kuko twari benshi cyane mu rugo, tuniga twese mu mashuri matoya, uwigaga muri secondaire ni mukuru wacu, twebwe twese twiga mu mashuri matoya. Bamwe rero babaga bize igitondo, abandi bize bari bugeye nyuma ya saa sita, abize nyuma ya saa sita bagategereza ko abagiyeyo mu gitondo baza, agahita guhaka iniforume, agahita ajya ku ishuri n'agakaramu, ibyo yajyanye nawe akaba ari byo uhita ujyana, ukagenda ukiga, ugataha. Gusa Imana yabanye natwe. Uri kumva uwo mubyeyi wacu mama yatureze turi benshi kandi turi bato, anakuze, ariko Imana yabanye nawe. Kuko nk'ubwo buzima kubona nkanjye n'abavandimwe banjye uko tungana n'aho tugeze, nishimwe kuko adufata kuri iyo myaka itanu, abantu baramuciye intege, baramuseka, aramubwira ati aba bana ntabwo uzabarera ngo bakuze, ntabwo bizakunda, uzabigenza ute se, uzabishobora gute? Ariko Imana yabanye natwe. Mu by'ukuri twabaga ahantu habi, twambaraga ubusa, ariko ntabwo twigeze tuburara, ntitwigeze dusonza. Umva ahantu Imana ibera Imana, nta muntu watunyujijemo ijisho. Nari imbyibushye ku rwego, twari tubyibushye pe, kandi ni ukuri Imana igira neza. Ngo ari ukuntu igukubita yegetseho. Cyane, ariko ni ukuri Imana igira neza. Wibaze kuba muri ubwo buzima ariko ntuburi ibyo urya. Cyane. Sindi mu bantu bashonje habe na gato. Sindi mu bantu babuze bishwe n'inzara habe na gato. Twararyaga pe, wenda ntabwo twagiraga stock ngo tuvuge ngo dufite stock irimo ibyo kurya ngo biruzuye, ngo ibirungo, imifuka, oya. Ntabwo wabagaho iby'igihe kirambye, ni iby'ako kanya. Reka nkubwire, hari n'igihe saa tanu zageraga tutaramenya ngo turateka iki, ariko tutanihebye ngo turi bubwirirwe. Icyo cyari ikintu Imana yadusezeranije. Imana yaratubwiye ngo ntabwo aya meza azaburaho ibyo kurya, ntibizashoboka. Imana yakurikiranye iryo jambo, bikagera saa tanu tutazi ngo turarya iki, tutarakimenya, ariko tudahangayitse, bikaza kugera amasaha ya lunch ibyo kurya byabonetse. Imana ikitanga, igakora mu mbaraga zayo no mu bushobozi bwayo, ikaduha ibyo kurya, kandi ikintu kinatangaje, njye gihora kintangaza. Uzi ko Imana itabikuraga ahantu hamwe,
nguvuge ngo uricaye wenda ngo satani zarageze ngo satani zigera ngo irohereza umugira neza kuzanira ibiryo oya uyu munsi yaramwoherezaga ejo wagenda hari ukabona udufaranga ejo mama yanjye ndari akabona amafaranga gutyo ikagenda ihinduranye uburyo tukabona tubayeho turariye turabyutse tugakura tugasa neza mukambara kenda kamwe ariko uko kabereye muri umuna wanjye ngiye naba ariko kambera kurusha mukanya bavuga ati bari bambaye neza nanjye akagira ati bari bambaye neza nibamenye ko ka kenda yari yambaye ariko nambaye yego niko Imana ikora uburumva rero hari nk'abantu wenda mwabanye batari bazi ko nyuze no muri ibyo bintu cyangwa nawo mwabanye muri icyo gihe batari bazi kuri no guca muri ibyo bintu ariko nimacya itabona ariko iyo tuvuga Imana urumva ntabwo tuvuga yamana twabwiwe yamana twiboneye twarayibonye Imana yakoze uko ishoboye iratwiyereka mu bumana bwayo iratwiyereka kuko ibibizi ibizi icyo igutegurira kuzaba cyo yari ibizi muri icyo gihe ko Dorcas azaba umuvuga butumwa yari ibizi ko Dorcas azabwiriza abantu azaririmba abantu bakamubona abantu bakamwumva rero niyo mpamvu ikunyuzaho igomba kukunyuza kugira ngo ikomeze iguhindure wishaka ko uzabawe yego uranyemerera sinzi ko biraba ngombwa ariko bigomba kuba ngombwa ko ari ishobora kwibaza uyu mubyeyi Dorcas avugaho ukabona afite igitsika mutima kuri we ukumva nawe ubwe yumva ko adashobora kugeza ku rugero nk'urwe reka hari abantu bavuga ngo icyo tubarusha reka dukomoze kuri uwo mubyeyi ni igiki wumva urumva uvuze ngo njye mbona ntageza ku rugero nk'urwo umuntu ashaka kwibaza akasuye umuntu yakoze ibikira roma duse nk'abahereza abantu isho iyo mubyeyi wakoze ibintu uvuga nawe ukumva n'amarangamutima agiye kuzamuka cyane ni muntu ki so umubyeyi rero mama ni mama sibyo njyewe kuri njye nkanjye njyewe mubona nk'igitangaza ni intwari Imana yazanye ku isi kubera iki yari asigaye mu muryango akomeretse arokotse jenoside akomeretse byo gukomereka cyane hanyuma ashyira ku ruhande ibikomere afata inshingano zo kurera abana twari benshi pe n'abandi bagiye baza n'abandi be yabyaye bo muri famiye ariko twese aturera nk'umubyeyi aturera nk'uwatubyaye kuko ubungubu njyewe birangora nta nubwo bijya binkundira gutandukanya kuvuga ngo mvukana na runaka njyewe abana bose twarezwe na mama nibo bavandimwe banjye mfite umake ni nka karirimbo ngo murumve twana twanjye nabaraze urukundo cyane kuko yaradufashe twese uko tungana uvuye hariya aduhuriza ahantu hamwe aduha ikintu kimwe twese tuba bamwe tuba umuntu umwe turambarana turasangira turagendana tuba bavandimwe kugeza n'uyu munsi nk'uwo tuvukana biri biologically ashobora kutaza hafi nk'uwo twabanye muri ubwo buzima twasangiye uwo mubyeyi uwo twasangiye uwo mubyeyi niwe nyine umeze nk'aho ari we niwe famiye niwe mama wa twese rero niwe muntu nabonye impamvu mvuga ko ari igitangaza niwe muntu nabonye wakoze ibyo bintu muri iki gihugu cyacu nyuma y'ayo mateka kandi niwe mubyeyi nabonye nagiye nganira n'abantu benshi babanye n'ababyeyi batababyaye by'umubiri nkaganira nabo nkumva ubuzima yabayemo nkavuga ngo uzi ko Imana yankunze uzi ko Imana yampaye umuntu udasanzwe ku buzima bwanjye kuko njyewe natanye bikubwira ngo nkunda kuvuga ngo nagize amahirwe yo gutandukana n'uwambyaye na mama wambyaye kugira ngo Imana impe uwo nguwo kuko yampaye ubuzima umubyeyi wambyaye atari kumwe niyo mpamvu Imana yabibonye ikavuga iti reka bariwe nguha kuko sinzi ukuntu nabivuga sinzi n'ukuntu nanabyita ni umubyeyi
mwiza w'umuntu mwiza agira urugwiro agira umutima mwiza ntago na usibye nange twari dufitanye isano hari nabo nabo badafitanye isano kugeza na n'uyu munsi arera niko teye niko Imana yamuremye tubona aricyo yamuzigamiye tubona aricyo yamusigarije nuwo niko ameze urumva ko ari umubyeyi ukomeye cyane ahubwo wakoze n'ibintu ariko buriya azi gufata abantu utabyaye baturutse impande n'impande urumva imico itandukanye ukabahuza urumva ukabahuza bagakundana bakaba nk'abavandimwe bavutse mu maraso amwe urumva ni ikintu gikomeye cyane kuko ube n'umuvandimwe mwavukanye mu maraso muvukana mu ndimwe ari ukuntu mudahuza even n'umugabo mwashakanye murananiranwa urumva ariko ukabona umuntu ushobora guhuza abo bantu muri we ni Imana yamuhaye leadership muri we twebwe rero keretse abo tutareranwe kwa mama nyine ni bo bantu wenda ariko umuntu wese uzi ko abantu bose twareranwa aho hantu nta muntu utajya ahuza n'undi ibikunda nta n'ubwo birabaho ngo bagiranye amakimbirane ngo cyangwa se ngo hari utuntu batumvikanyeho twese twisanga duhuza niba ari uko wenda twasangiye ubusa niba ari uko nyine turi amaraso amwe ariko nyine ibintu byinshi tubihurizaho yego birumvikana kandi ni na byiza mubyeyi kabisa ewana buriya ubashe kubinyuramo ariko hari ibindi we anavuze yavuga byinshi ni byinshi kuko ni umubyeyi w'amateka yego iyo wakoze ibintu by'indashyikirwa singoma nubwo Imana ibimwitura ariko hari abo by'inspiringa bakaba bagira uwo mutima kubera iki arwaje kwibaza se kubera iki Dorcas yagiye kuririmba mu basaza n'abakecuru avuye muri Gosheni y'urubyiruko agahitamo kujya kuririmba muri Hoziana no kubera iyi mpamvu korani Hoziana njye ndayikunda ni nacyo cyanteye kuyijyamo kubera ko bavuze ubutumwa turi abana buriya hari ibintu twebwe abatoya dukeneye kandi tubikeneye ku bantu bakuru batubanjirije bagize ibyo babona rero abo bantu bakuru muri iriya korari barimo nagiye mbakurikiye kugira ngo ndebe ko hari icyo nabasaruraho ariko usibye n'ibyo indirimbo za korari Hoziana zaramfashije sindi bwibuka umwaka ariko hari umunsi baje mu giterane iwacu i Musanze baririmba indirimbo zabo ziramfasha ariko umuvandimwe wanjye musaza wanjye aza yakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza binyuze muri izo ndirimbo zabo ikintu rero cyatumye ngira umugambi ndavuga ngo nimbishobozwa n'Imana Imana ikanyingurira umuryango ikabinyemerera nzajya muri korali ko uwo musaza wanjye yakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza kubera ko Hoziana yaririmbye ariko nyuma aza kubatizwa umunsi yabatirijweho rero korari Hoziana yohereje abantu iwacu mu rugo icyo kintu gituma mbakunda cyane cyane ndavuga nti ubwoko bw'Imana bubiba imbuto bukanasubirayo kureba imbuto bwabibye uko yakuze nyine njye numva ni ikintu abantu bose bakwiriye kuba bakora niba uvuze ubutumwa bugahindura umuntu kurikirana umenye ngo umuntu wahindutse yakomeje byagenze bite icyo kintu rengeye cyaranyubatse ndavuga ngo ngomba kuzafatanya nabo kuvuga ubutumwa hanyuma nitujya tubiba imbuto zikagira umusaruro nge nsubira nayo nabo kurebe ibyo twabibye yego urumva ko bakoze ivugabutumwa bashyira no mu bikorwa ari ukuvuga ivugabutumwa ariko no gushyira mu bikorwa bikakunanira ari nabyo byeza cyane ugasanga wavuze ubutumwa ngo ibyo birahagije bibaye byiza wa muntu ubukwiye kumwegera ko step y'agakiza no kugenda muri urwo rugendo ni urugendo rugoranye uhura n'ibicantege byinshi cyane rero iyo ukomeje kumwegera akabona ko muri kumwe abasha gukomeza urwo rugendo ugiye muri urwo buzima none waje kugaruka ute amasomo wayasoreje imusanze yose
niho nize primary na migana secondary niho narangije secondary kandi naho ngaho narangije n'ahandi nakomeje. Ubwo waje kwisanga I Kigali gute? Kongera kugaruka I Kigali. Urumva ntiwavukiye usubirayo ugaruka warakoze. So uburyo nisanze I Kigali rero nari mfite umuvandimwe nari mfite abavandimwe bahaba. Hanyuma umuvandimwe wanjye umwe aza kumpa akazi. Yakoraga mu mujyi kumuteremo kwaza kumpa akazi ko nari ndangije ishuri nari ndangije secondary nabize umwana urangije secondary ari jya bakeneye utuntu tumufasha wenda w'umukobwa. So rero amakazi ko gucuruza inkweto nibwo nagarutse I Kigali nzenje muri ako kazi unataka kumuteremuka ndacyacuruza. Yego ubwo uraje I Kigali waje ryari? Ubwo naje 2018 ko narangije kwiga 2017 secondary hanyuma nza kugaruka I Kigali 2018. Imana ni hatari 2018 2019 ukora ubukwe ni Imana yaguhagurukije yaguhagurukije ikavuga ngo haguruka hari utuntu ndi hafi gutunganya cyane. Yego ko wari wabiteganyije niko byagenze? Oya ntabwo ariko byagenze uko urumva nyine nari njenje mu kazi ko ngomba kujya nsubira mu rugo ikindi nagombaga no gusubira kwiga kuko nyuma yo kurangiza secondary ndangiza troncome Imana yampaye umubyeyi wundi w'umupapa aranyigisha superiere kuko urumva nari ngeze muri superiere aho mbona bigoye Imana rero impa umubyeyi anyigisha superiere ndangiza kwiga rero ndangije kwiga 2018 nza gucuruza. Ariko mfite gahunda yuko ngomba gusubira I Musanze nanone ngakomeza kwiga kaminuza kuko uwo mubyeyi nyine yari yambwiye ko agomba gukomeza kunyigisha w'Imana yampaye. So hanyuma rero bigeze 2019 aribwo nagombaga gusubira ku ishuri itaza mu bukwe. Urumva Imana ibara planinze ibintu byayo ibyiza bijya bivugwa. Urumva nkubu sinashobora kusiravuga nda nk'umuntu wenda twavuze nabe ngo muvuge ariko umuntu navu nakora ikintu cyiza ndumva nta kibazo cyo kumuvuga pe umupapa ninde? N'umubyeyi twahuriye nyine mu murimo w'Imana ariko ari n'umuturanyi ari umubyeyi dusanzwe tuzi kuva kera. Yari afite umuryango of course ariko kumugwaneza kugira umutima mwiza singe wa mbere yarafashije singe nanjye njyenyine yafashije abantu benshi ariko by'umwihariko njyewe hajemo akantu k'umwihariko kuko njyewe yangiza umwana nanjye mugira papa kandi n'inshuti na famiye buriya cyane kuko niwe nita papa wanjye kuko ni nawe nambitse ingofero mu bukwe bwanjye ko nazibambitse bombi na papa wanjye umbyara kurumva njye nagize umugisha Imana yampaye umugisha wo kumpa ababyeyi yampaye ababyeyi vraiment yampaye ababyeyi ngira n'amahirwe nyine mba nkora ubukwe mbafite ari babiri kumva umuntu ugufashe akakugira umwana agahera ku rukweto akakwambika urukweto akakwambika ikanzu akaguha uniforme akaguha ibyangombwa byose by'ishuri guhera ku ikayi kugeza ku ikaramu kugeza ku kantu akari ko kose ukenera ku ishuri uri kumva yajya kwishyurira abana yabyaye agashyiramo n'izina ryawe akagenda akishyura akaza akaguhereza bordero uri kumva akamenya ngo umwana wanjye muri korari baguze uniforme na wagomba kwambara uniforme nk'abandi bana uwo muntu aba ari papa wawe ijana ku ijana rero uwo nguwo nyine niwe Imana yampaye akora ibyo njyewe nyine njya mvuga ngo ntandukanye n'abandi bana yafashije cyangwa se yareze ko njyewe nabaye umwana nisanze narabaye umwana nkajya nanamusanga nkamubwira ngo ndashaka kurira akamfata nkarira nyine umubyeyi pe abumubyeyi abapapa n'uyu munsi kuko urumva yarankingiye yambara ikamba ryo kuba umubyeyi n'uyu munsi ni sekuru w'abana banjye
nagize umugisha ibintu byiza cyane urumva ni umuntu w'umubyeyi kuvuga umubyeyi mu mazina ntago biba ari sawa cyane yego biba bigoye cyane ariko ubasha kumva story inyuma ushobora kuba wamubwira ati n'uyu nguyu yabasha kubyumva cyane kandi reka tumushimire ngo yarakoze kumvira ijwi ry'Imana ku buzima bw'umuntu turakundana ni inshuti yanjye ya Imana imuha umugisha cyane niba ubabaye ubasha no kutwumva hari urugendo Imana iba yarateguye ibifite abantu yarashize bazakubera ikiraro kugira ngo igushitse aho yagambiriye kugushitsa wari ufite izo proje hahitazamo ubukwe ariko nk'ubwo ngubwo ntabwo ushobora kuba warabitinze uvuga ati none ntabwo ziciye mu ngiye guhita nshaka ntabwo byaguteye mu bwoba ngiye byanteye mu bwoba ndavuga ni si uko ko cyane ko umugabo wanjye nyine twakundanye ari serious cyane ashaka ubukwe pe cyane ariko rero njyewe ntabwo nari navuga ko ntari niteguye pe guhita nkora ubukwe muri icyo gihe ariko nyine nta muntu ugiye ushaka umugambi w'Imana keretse utabaye maso ngo usenge umenye icyo Imana ishaka so rero abimbwira nikanzemo ngira ubwoba ndavuga nti navuganye na papa wanjye ko nari twari twavuganye ibintu byose twabinogeje nanashatse n'ibyangombwa by'ishuri hanyuma nikangamo ndavuga nti eyi ko ngeze kwiga biragenda bite ibintu byinshi nyine ndamubwira nta nubwo bimeze neza ku buryo nakora ubukwe noneho ndavuga nti biragoye ariko hamwe no gusenga Imana nza gusobanukirwa ko ariko Imana ishaka ko nkora ikintu cyanteye imbaraga cyane nabanje kugira ubwoba ngira n'ubwoba bwo kubivuga no mu rugo ndatinya amara amezi menshi narabivuga kubera ubwoba ariko nkajya numva umutima urampamiriza ko ari wo mugambi w'Imana kandi n'umufiyanse wanjye dukundana nyuma rero nza gushirika ubutamwe no gusenga nza gushirika ubwoba njya kubivuga ikintu cyanteye imbaraga uko nari nzi ko bari bubyakire ntago ariko babyakiriye nzi ko bari buhitambwiye ati uracyari muto uracyari ufite ishuri ugomba gukomeza ukabanza ukajya kwiga buretse wenda hakazamo ibyo bitekerezo ariko ikintu cyanshimishije cyatumye nyine ngira imbaraga nakuraje n'ubwoba bugashira nuko bose basambwiye ati turagushyigikiye none wa mubyeyi wari unjyanye ku ishuri niwe nari mfite ubwo mvuga nti arabifata gute aravuga ati uyu mwana noneho azanye ibintu byo gushaka gute kandi yaragiye ku ishuri twari twaramaze no kubipanga ariko mbimubwiye ndamubwira ati ndagushyigikiye rwose ndamubwira nti hano hantu harimo Imana hari ijambo riba muri Yohani sinibuka igice rivuga ngo ntabwo uzi ibyo ndi gukora ubu ngubu akuzabimenya hanyuma yego ubu ngubu rero nibwo uri kubasha kubona ko ibyo yateguraga byari ibingibi agupropose ibyo bintu hashobora kuba harimo wenda na proje yari ayifite yo kuba yakora umuziki ntabwo muri proje ibyo kuririmbana byajute mu by'ukuri ibyo kuririmbana ntibyari birimo kuko yari ataranyumva ndirimba usibye kumbona muri korali mpagaze n'abandi turirimba muri masquire ubudashobora kumva ngo ure ari kuririmba gutya yari atarabyumva pe hanyuma rero dukora ubukwe ntabwo proje zo kuririmbana zari zirimo we sinzi umwuka w'Imana waba ubimusunikiraga icyo yamubwiraga ariko kuririmbana ntabwo byari birimo kuko kuririmbana byaje nyuma y'uko tubana yaje kubera umugisha nawe uzi umubera umugisha kandi hashimwe Imana iyo yabikoze kugira ngo yarizi ko igihe iki niki muzamuri guhembura imitima ya benshi cyane iyo muri kubona iki gikundiro no kubona uku kuntu abantu babategeye amatwi kubumva ubyigiramo iki sinzi ukuntu nakubwira ahubwo binyigisha gusenga njyewe kuko ntago ari ikintu njya menyera njyewe nkanjye urya ntago ari ikintu njya menyera nta nubwo njya mbasha kugiha ishusho ahubwo gihora kintera umwete wo gusenga mvuga ngo umwami Imana ntabari njye kuko ibyo nkora si ibyanjye buriya uzarebe
ni twigeze kubivugaho ko nakoreye umu brother wanje buri iyo ukorera umuntu niyo wikorera biba bitandukanye iyo uziko hari umuntu urimo urakorera umurimo ubuvuga ati reka ndusheho kumenya uko ashaka ko nkora kugira ngo akazi mukorera akagende neza rero iyo abantu barimo barashimira wenda ibyo dukora bafite ibintu biradufasha ndasenga cyane ngavuga ngo umwami Imana niba ibi bintu byafashije uyu muntu mfasha umpe ibindi bintu bimufasha cyane kurushaho nicyo kintu gituma nkoze amavi hasi mbwira Imana ngo byabafashije ni byiza niko wabishatse n'umugambi wawe byatunyuzemo biguturutseho kugira ngo uriya muntu yumve ijwi ryawe none n'ubu rero ndashaka ngo iryo jwi ryawe urimpe yongera ryumve ibimvamo bibi bikuvuyemo ntaba ni njye gukora ahubwo aba ari wowe ukora ibintu dukora birushaho twebwe kutwegereza Imana cyane birushaho kutwegereza Imana birushaho gutuma dutinya no guhindura umushyitsi ibyo dukora kuko ibyo Imana yaduhaye gukora ntabwo ari abantu bose babifite babikora rero niyo mpamvu duhora tuvuga ngo Imana itwezereza umurimo wayo ibihe byose duhore dufite imbaraga zo kubwira abantu ibyo Imana ishaka ko tubabwira yego na mu minsi yashize uherutse guposting photo kuri status ushiraho caption yankoze ku mutima ati ndashima Imana wari uteruye umwana aravuga ati ya maso yariraga arizwa n'agahinda n'umubabaro igihe n'iki cyari kigeze ngo arizwe n'ibyishimo wandika amagambo wari wibutse iki sha umuntu aba ubuzima burebure kandi burimo imibabaro bikabukabamo n'ibyishimo rero hari igihe kigera ukiyibuka ufite agahinda ukiyibuka uri kurira kuko ubwo buzima abantu bose babunyura hari igihe umuntu agera akarira bitewe n'ubuzima hari igihe kigera umuntu agaseka kuko ni bwo buzima tubamo umunsi ku munsi rero hari igihe usubiza amaso inyuma ukibuka ibihe byakurijije ibihe byakubabaje ushobora kubyibuka wenda ugeze mu gihe urimo uraseka wishimye nicyo gihe rero umuntu ashobora kwandika gutyo kuko hari igihe twabayemo of course iyo ufite umwana wabyaye witwa uwawe uko byagenda kose aba ari ikintu gihora kigushimisha nta nubwo ushobora gusobanura uwo munezero ibishoboka ko uwo munezero wawe usobanura ubu byumva ariko udashobora kubivuga ukuntu umwana wabyaye akunezeza rero iyo umufite ukibuka igihe wabayemo wenda uri kurira njyewe ntabwo nigeze wenda mba mu gihe mvuga ngo mbabajwe n'uko ntafite umwana kuko njyewe mara gushaka Imana yahise impuha umugisha wo gutwita ariko hari ibindi bitari ugutwita byandijije nkarizwa wenda n'uko nabuze iki nkarizwa n'uko wenda ubuzima butagenze uko nabishakaga ariko iyo mfite umwana ibyo byose ndabyibagirwa mvuga ngo Mana warakoze ko narize ariko ubu ndimo ndaseka yego uvuze ku bana nakubaza se abana ubabona mihishusho niki twakwigira ku bana bakunda kubivuga kenshi cyane ku bana n'abamarayika n'abaziranenge ntibagira icyaha sinzi ko nicyo twabigiraho dushobora kuko kukibasha tukakigenderaho impamvu atagira icyanekereza ko nta mutima mubagira ntagatekereza ikibi ku muntu kuri mugenzi we ntabwo umwana ajya agitekereza niko umwana ni ibyishimo wikinaharanira ni ukwishimana n'abo bari kumwe kandi bose bishimye ntabwo umwana ajya aharanira kwishima nadatoranije sindabona umwana uharanira kwishima wenyine ntibibaho umwana bashaka ngo niba wishimye nawe niba yishimye nawe akubone wishimye niba ubabaye arababara kuko azi ko umwana bazi yuko niba ndi mama nababara biri bumpangayikisha ko yababaye nkashaka ikintu cyatuma yishima iyo asanze rero ntababaye arababara kugira ngo nishime niko umwana ateye umwana ahora ashaka ibyishimo bijya abandi ashobora gukubaganya akantu ariko buriya ntabwo ababikora avuga ngo njyewe ndi gukora ikintu kibabaza mama nk'uko umuntu mukuru ashobora kubikora ushobora gufata kano kantu ukakamena kugira ngo umbabaze ariko umwana ntabwo ashobora kubikora kugira ngo akubabaze rero naho ngaho twebwe dutandukaniye n'abana nacyo kiri twakugira ku bana wikorera ikintu
kubabazanya gukorera ikintu guhima nawe gukorera ikintu gukomeretsanya ahubwo hora ushaka ko abo muri kumwe mwishimana nkuko nawe wishimye ikindi ubabazwe nuko mugenzi wawe muri kumwe ababaye nicyo kintu twakugira kubana batoye ko ni ikintu kibabaza hari abantu bagukunda banezezwa no kubona ufite abantu ariko bo ntabo bafite niki wabwira umuntu utegereje urubyaro ikintu namubwira rero ni ugukomera sinzi niba wenda komera yanjye ishobora kugera kuri ayo marangamutima kuko nanjye ubwanjye ndabyumva ko abakomeye iba ari ibintu bikomeye ni umusaraba umuntu atakwikorerera ni igisebe umuntu adashaka kuko ni igikomere umuntu adashaka kukomora ugomba kwiyomora n'Imana yonyine ikakomora ikagufasha ikagutwaza uwo musaraba kuko hari aho wenda nashobora kubyumva njyewe nshobora kutageza sibyo ariko byibuze nkanjye wabyaye nshobora kubyumva nkavuga nti arya ubwo iyo nza kuba n'abafite biba bimeze bite cyane ko njye natangiye no gusenga iryo sengesho ntaranatangira no gukundana nkabujya mbwira Imana nti uzampa abantu kuko narabakundaga guhera kera ugasanga ndi kurera utwana two muri korari tw'ababyeyi turirimbana utw'inshuti ugasanga ndadufite nkahora nivugisha ndi n'umwana ngumana ngo uzamfashe rwose ngo nzabyara impanga urumva narabikundaga yego ugasanga rero ubundi kwibaza ni iyo nza kuba ntabafite nkumva icyo gikomere ni ikintu ntashobora kwakira niko rero n'undi utaba afite aba ameze ikintu rero cyo kumubwira nta kindi ni komera kuko nshobora kugwa komera nshobora kugwa pole nshobora kukubwira ngo senga utegereze Imana ariko niho nyine ubushobozi bwanjye buba bugarukira nshobora kujya ku mavi nkapfukama nkasenga nkabwira Imana nkakubwirira Imana nicyo kintu cyonyine nshobora kuguha ariko Imana yonyine yo mu ijuru niyo ifite ububasha bwo kuguha umwana niyo iba ifite urufunguzo rwo kuguha umwana ko njyewe nagiye mbona ubuhamya bwinshi nagiye mbikurikirana ibyo bintu nkabona ubuhamya bw'abantu bari barabuze urubyaro bakivuza ugasanga ugiye kwa muganga umuganga akakubwira ngo ntago bizashoboka urabona harimo ibintu binibi urabona mu nda bimeze gutya ntuzabyara wataha Imana ikaguha umwana ugasamira kuri ibyo bintu umuganga yakubwiye Imana ikavuguruza ibyo umuganga yavuze bivuze ngo rero nta muganga ufite urufunguzo rwo gutanga umwana nta n'inshuti nta n'umuvandimwe nta n'umubyeyi nta n'amaraso yaguha umwana usibye Imana yo mu ijuru yaturemye yego rero usibye kukubwira ngo humura Imana izaguha umwana ubyizere ko ntarira arenga dufite ingero nyinshi no muri Bibiliya na Sara yarabyaye yaragize imyaka ingahe yari mu gihe bidashoboka ko yabyara ariko Imana imuha umwana nawe rero yamuguha kuko umaze igihe kirekire ariko nturagera kuri 90 kandi Sara yamubyaye yageze muri 90 rero humura Imana ishobora byose gusenga gusa ukayiringira hanyuma ukumva ukomeye yego ntuzabura kunyeganyega ngo wumve ko nyine ikigeragezo cyakomeye ariko Imana izabane nawe Imana izabana nawe Imana izagukomeza Imana izakwambika imbaraga zo kuba muri ubwo buzima zo kuba muri icyo kintu kandi nyuma uzishima muri ubwo buzima wanyuzemo twabunyuzemo mu buryo bugiye butandukanye hari ushobora kuba ariko bunyuramo muri iki gihe ari umwana w'umukobwa ariko ubuzima bari bumwe niki wabwira uwo muntu ubasha kunyura muri ubwo buzima wabashije kunyuramo ukabura uyu nguyu tubona rero nta kindi kintu gituma umuntu agera ku ntsinzi nta kindi kintu gituma umuntu ashobora kuvuga ngo njyewe nari uyu nguyu ariko Imana yangize uyu usibye kuba wasenga isengesho riguha imbaraga zo kunesha ibikugerageza nta handi hantu umuntu akura imbaraga usibye mu gusenga no kwiringira Imana ko ibyo udafite ubu uzabibona kubera Imana
rero ikintu ngiye mpora nsaba abana b'abakobwa ihishe mu masengesho ngiye nkunda gusenga pe kuko nabonye gusenga birera nabonye gusenga bikuza gusenga bikaguhusha utwaha ukajya utubona kubera ko wasenze ukaduhusha kubera ko gusa wasenze Imana ibana nawe ntabwo Imana ijya yirengagiza umuntu usenga sindabibona n'umunsi n'umwe niyo uvuze uti mwami Imana mwami Yesu nishyize mu biganza byawe ubane nanjye buri munsi nukuri Imana nigikwirengagiza uhura n'ibikugerageza ariko urabitsinda nyuma nibwo uvuga uti uzi yuko Imana yabanye nanjye n'ubu hari igihe njya nicara kavuga kuzi ko Imana yabanye nanjye njye nari umukobwa bikumva ufite igikundiro sibyo hari ibintu byinshi byashobora gutuma mpusha umugambi w'Imana nkaba wenda nari kuba ngejeje ubu ngubu wenda ntafite urugo ntishimye mu rugo ntafite abana bikumva hari abo tungana ahubwo ubu gukorera Imana gutya narubwo mba ndi gukorera Imana abantu bavuga bati twishimira ukuntu ukorera Imana hari abo tungana nzi n'abakuru nagendaga mvuga ngo tujyane gusenga ukabona guca muri utu tuntu ariko kugeza kuri uyu munsi nkiri vyase nkavuga ni Imana nawe umugenderere sibyo umusange ariko n'ukuri gusenga bituma umuntu abana neza n'Imana amaraso ya Yesu Kristo ahora gutwikiriye kubera ko uhora uyiyambaza uko bwije n'uko bukeye niyo usitaye ukavuga ngo anyeze arakweza pe kuko imbabazi z'Imana zihora witeka ryose yadukinguriye ijuru sibyo ku bwa Yesu Kristo iyo ubanye neza iyo ufashe ibihe byawe byo gusenga no kwinginga Imana iguhozaho amaso iguhozaho umutima ibi ngibi bihiga abandi we biraguhusha ugasanga ubayeho ubuzima bwo gusenga ejo Imana igira neza pe nta muntu nigeze mbona wasenze wabanye neza n'Imana yigeze ikoza isoni imujugunya gutyo gusa imutererane ntibishoboka ishobora gutinda ariko iraza ariko hari ikindi kintu kijya kiduhumuriza buriya uzi ko nahitaza hari ubundi buzima butari ubu ngubu tuzabamo hari ubundi buzima bw'abizeye njyewe mba numva nshobora no kubura ibyo kurya nshobora kubura ibyo kunywa nshobora kuba ntafite inzu uri kumva ariko niba narizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza bindutira gutunga inzu bindutira gutunga imodoka bindutira gutunga ibyo kurya bindutira gutunga iby'abandi bose batunze kubera yuko hari inzu hari inzu ngiye mfite mu ijuru hari ubuzima mfite mu ijuru butabura ibyo kurya butabura ibyo kunywa butabura ibyo kwambara uri kumva niyo ntaharanira kubaho neza hano mu isi ngo njye nsenga ngo wende ngo Imana izangirire neza ndi hano mu isi oya rekana nasenge nanizere mbane neza n'Imana noneho ibyo byose ntaboneye hano mu isi mu ijuru nzabibone ibyo nibyo byiringiro by'abizera ni nawe mukobwa mwiza wanabaho neza no muri ubu buzima kandi akazanabana n'Imana ni igiki ubona warotaga kuzagira ubona kitara utaragishira mu bikorwa ni igiki rero inzozi zigezaguka bana utekereza ko inzozi narotaga cyanyira umwana asanyira ubu ngubu rero inzozi ndi kurota muri ibi bihe ndumva nshaka ububyutse ku bana b'Imana cyangwa se ku itorero ry'Imana ndi kurota ububyutse nkabubyukiramo nkabwirirwamo nkaburaramo sinzi ikintu ndi bukore hari igihe ko ngendirimana n'abantu bakuze hari igihe bajya batuganiriza mu bihe babayemo mu bihe by'ububyutse bw'itorero uburyo abantu bavugaga ubutumwa bwiza uburyo abantu bakiraga Yesu Kristo uburyo abantu nyine bagiye bakizwa mu bihe by'ububyutse ndi kumva nshaka ibyo bihe ndi kubirota ndi kuvuga n'icyo umuntu yakora kugira ngo igihugu cy'u Rwanda kibemo ububyutse kuko hari ukuntu bajya batubwira ati mu gihe cy'ububyutse
wacaga hano ukumva bari kuririmba, waca hari ukumva bari gusenga, wagira hari ukubona stade iruzimo ibitera n'ahantu hose, ahantu hose nyine usanga abantu bagenda bavuga ubutumwa, ibintu nyine ari byiza. Ibyo bihe rero njye nibyo ndi kurota, nibyo nshaka, nibyo ndi kumva twageramo ko turi mu gihe gikomeye, kumva ahantu ibintu byanze biradogereye, isi ibaye iyindi yindi. Hari igihe nyambona imperuka idusohoreyeho, ari twebwe isohoreyeho, ariko ndi kumva umutima wanjye ushaka ububyutse muri bino bihe bikomeye. Ibi bihe abatizera babaye benshi, noneho bakanabyatura. Abarwanya Imana babaye benshi, bakanabyatura, bakayirwanya ku mugaragaro. Intambara zibaye nyinshi. Ndi kumva nkeneyemo ububyutse muri ibi bihe, kuko nta kindi kintu cyahindura ibi bihe nyine bibi bimeze uko nguko, bitari ububyutse bw'abana b'Imana. Dukunde gusenga, dukunde kubana n'Imana, dukunde kumva iby'ijuru, dukumbure ijuru, dukumbure kubana n'Imana. Ni bizo nzozi ndi kurota, nibwo nibyo bintu ndi kumva ndi kwifuza muri ibi bihe. Ukabona biri guterwa n'iki? Kuki abantu barakaye? Kuki badashaka kugira ubwo bubyutse? Se twavuga ko bageze ku byo basengeraga bakibagirwa, twavuga ko ari ibihe, ni kubera iki? Ni ibihe bidusohoreyeho, ibihe bitubanye bibi. Abantu ntibagishobora kwihangana, imitima yabaye akahebwe, umuntu arahura n'ikigeragezo agahita asara. Ama depression urahura n'ikintu ugahita urwaye depression, ntabwo abantu bagishobora kwihangana. Mu by'ukuri si uko wenda haje ibikomeye biruta ibyabanje. Na kera habaga ibintu bikomeye, ariko uburyo abantu babyitwaragamo njye mbona bitandukanye n'uko abo ubu ngubu babyitwaramo. Kuko ngubu umuntu ahura n'ikintu cy'ikigeragezo aho atahungiye ku Mana ngo asenge, ahubwo agahita ahunga ayivaho. Yego. Kandi buriya hariyo uba ugiye niho haba hari ibikomeye kurusha icyo waruhuye nacyo. Hanze ni habi. Hanze ni habi. Rero niba hari ikikugerageje, irukankire imbere y'Imana. Uvuga ngo njye ninginga Imana, mukunda kubiririmba, ninginga Imana ngo ikwereke Yesu. Roma. Kuko niko duhora tubasabira. Niki wabwira umuntu? Hari umuntu ukureba ugukunda ariko adakijijwe, doka ni igiki wamubwira? Niki wamubwira muri ubwo buryo? Ikintu rero namubwira, iyo umutima ushaka umubiri ukanga uburwana. Ikintu rero namubwira ni uko yanesha, nesha icyo umubiri ushaka, utsindire icyo umutima wawe ukubwira gukora. Kukwerega, reka nkubwize ukuri, hanze aha abantu badakijijwe bararushye. Ibitugerageza ni bimwe, ariko uburyo tubinesha si bumwe, kuko twe bwari izindi mbaraga, sibyo? Yego, Imana ntabwo yanga umuntu niyo yaba ari umunyabyaha, sibyo? N'ikimenyimenyi yabyerekanishije gutanga umwana wayo w'ikinege. Imana ntabwo yanga umunyabyaha, yanga icyaha. Icyo yanga rero ni uko dusubira nyine mu byaha. Kuko rega buriya ibyaha usibye no kwangiza ubugingo, byangiza n'umuntu ku giti cye, n'ubuzima bwawe burangirika uko byagenda kose. Uko ushobora kudakizwa, sibyo? Ushobora kudakizwa uko udakijijwe, nk'uko ukora ibyaha, sibyo? Niko birushaho kugenda kwa byangiriza n'ubuzima bwawe bwa buri munsi. Ariko iyo ukijijwe bikurinda gukora ibyaha. Kandi iyo udatarimo urakora ibyaha, n'ubwo buzima bwawe bugenda buba bwiza kurushaho, sibyo? Kwerega kuba twaramumenye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu, w'ubugingo bwacu, tukamwizera, uri kumva, bituma duhorana ibyiringiro by'uko uyu munsi bitagenze neza, ejo bizagenda neza. Bigatuma tunesha, sibyo? Bigatuma tunesha icyaha, ukavuga uti njyewe narakijijwe, ntabwo nkora ibyaha, sinywa inzoga yenda, se sinsambana kuko narakijijwe, urikumva? Biduha imbaraga, biratwiringiza, ukavuga uti njyewe ndiho none, ariko n'ejo nzabaho kubera ko nizeye. Muri Yesu rero harimo ubuzima,
muri Yesu harimo imbaraga muri Yesu harimo amahoro harimo umunezero ibintu byose ukenera mu buzima muri Yesu birimo sibyo harimo imbaraga zituma unesha nibi zituma unesha bikugerageza mugerageze gerageza kumwizera gerageza kumwiringira gerageza kumva ko mbese use nuhindura miriye use nuhindura ahantu wabaga uvuga uti reka mve hano noneho nge no mu buzima bw'abantu bakijijwe ndee uko bimeze sibyo uzi kuko erega buriya twebwe turabwira ngo muze ariko buriya ntago twebwe dushobora gu Kristo ni utanga gakiza ntago twebwe twaguha gakiza ntago twebwe twaho umuntu agakiza Kristo ni utanga gakiza gerageza uze gusa umwereke uti ndaje aragufata yego nugira amahirwe aragufata ariko nagajya yirengagiza umwiyambaza buduka tugeze ku musozo ndagushimira ko bwo kuduha ikaze mu rugo ukaduha n'umwanya wo kuba wavuga ni ikintu gikomeye kandi cyari iki nicyo cyari igihe Imana yarateguye kugira ngo ubashe kugira ngo abantu babashe kukumva uvuga utari kuririmba unavuge n'ibintu bikomeye ntekereza ko tuganira ibintu byinshi kandi byiza by'ingirakamaro haba mu buzima bwawe haba na experience y'ubuzima wari we wese abasha kwibonamo wagira icyo ubwira abantu bagukunda so mbere yuko ngira icyo mbwira abantu bankunda ndashimira Imana kubwo Imana y'agakiza yaduhaye ikindi rero nabwira abantu nuko mbashimira umunsi ku munsi ndabashimira ko babana natwe bakatwereka ko rwose babikunda bakunda ivugabutumwa bakunda umurimo w'Imana dukora muri rusange ndabibashimira Imana ibahe umugisha ikintu rero ntajya numva ntasoza ntasabye abantu nifuze uko babikunda aba ari nako uko tubikunda ibyo turirimba abari nako biduhindura byaba bibabaje kuba warumvise indirimbo nyinshi za Pikrevan Dorcas ko tukoresha cyane indirimbo zo mu gitabo ariko ntiziguhindure yego byaba bibabaje natwe ubwacu ntabwo akazi kaba karagenze neza nkuko tubyifuza kuko tuba twifuza yuko nituririmba ibyo turirimba bihindura abantu bikura umuntu babantu mu bubata bwa Satani bibinjize mu gakiza ka Yesu Kristo ibyo twebwe tuba twifuza uko rero ubyumva kwizi ndirimbo zigufasha abari nako ziguhindura umwana w'Imana by'ukuri ndabashimiye rero Imana ibahe umugisha shimira Dieudonné inshuti yanjye nishuti yanjye kibigaragaza nuko ari we muntu wa mbere tuganiriye ndi njyenyine reka ntabwo ari twe n'Imana ni Imana ariko uri inshuti yanjye Imana iri guha umugisha kandi gukomeze hamwe no gusenga tuzagerayo tuzabana natwe yego turagushimira namwe n'abadukurikiye turabashimiye cyane tubashimiye ko mwaduteze amatwi bura umuntu ugwereza igihe cye ezo buri mu bintu byinshi ariko wafasha umwanya tureka numve ibyo Dorcas agiye kuvuga Imana anyujemo muri we kugira ngo bibashe kongera bishobora kuguhindura yego nibigira icyo bigira uzaduhereze comment kandi turabashimiye niba utarakora subscribe nyaboneka ndagusaba kugira ngo uze kuyikora ntacyo bitwaye nta kiguzi nta musoro kubikora ntacyo bitwaye yego kandi mukomeze no kudukurikirana ku mbuga zacu ni inkuru nziza nange ubwanjye Dieudonné rero turabashimiye cyane kandi mwakoze kudukurikira reka dusoze senga kandi nsabira umugisha ijambo ry'Imana ratubwira ngo aho uzagera bakakwakira ntuzagenda utabasabiye umugisha twaje mu rugo reka tubasabire umugisha uburyo bwose Mana cyacu turagushimye turaguhimbaje tugushimira umugani mbazi byawe izina ryarabwe icyubahiro tugushimiye kubwo ubuzima wahaye Dorcas kugira ngo azagira abahembura kandi ubwo buzima amunyujijemo buzagira abo buhindura bari kubucamo nona tugushimiye ko ari cyo gihe wari warateganyije kugira ngo abashe kuba yabivuga ni kubw'ineza yawe
n'ubuntu bwawe kuko hari umugambi ufite kuri we ndetse no ku bantu babasha kudukurikira umunsi ku wundi. Reka tugushimire ku bw'ibyo byose kugira ngo bahuze babane uhitamo no kugira ngo bakore umurimo wawe. Kwa bawukora rero nk'umuryango reka ubahe umugisha kuko nabo bahesha umugisha abandi. Dusabye umugisha muri uru rugo. Ntihazaburemo icyo kunywa, ntihazaburemo icyo kurya kandi umugisha wabahaye uzakomereze no ku bantu. Tubigusabye tukwizeye ku izina rya Yesu Kristo. Amen. Inkuru nziza.